icyo navuga nuko atari umukino wari woroshye ariko bitewe n'ikibuga urabizi ko dukora kuri synthetique ariko natwe twagizemo amahirwe yo gukorera ku kibuga nk'iki cy'iki Kigali nicyo cyadufashije nshimira n'abahungu kuba babashije kubona igitego kimwe bakakidefend ibyo rwose ni byiza ndabashimye konsinyari yihe nyuma yuko waje kuri iki kibuga bizwa atari ikibuga cyiza bitanajyanye n'uburyo mwitoza konsinye yari ihe kugira ngo mubashe kubona amanota 3 uyu munsi mbo konsinye yari minota nibura 30 kuba twabashije kubona igitego ariko twagize amahirwe yo kibona kare ariko nabyo ntago byabaye byiza kubera ko iyo utsinze igitego kare ahubwo ni wowe upanika bituma rero abakinnyi bose bagaruka inyuma bakadefanda noneho yari ikipe rero iri strong ibasha kuba ya kora passe nyinshi ibasha no kwinjiramo nayo ikaba yakwishyira igitego ariko turashima kuba tubashije gusoza ari igitego kimwe kubusa hanyuma mutoza match zose ziri muri season zaje meze zarangiye ikomeje no mundi mu kiyoboye urutonde ndetse n'uwo rubakurikiye ari Rayon Sports aratakaza ubu APR ifata umwanya wa kabiri murakurikiza wa championnat umukino muzajya kwa Sunrise n'umukino muzafitegura gute n'umukino muzajyamo mwifuza iki ntabwo umukino wa Sunrise nagira icyo nkuvugaho kubera ko Sunrise umukino uzabanza uzabakurikiraho n'uwa APR nagarwa Sunrise Sunrise rero ni nyuma ya APR icyo gihe nicyo twatangira kubivugaho hanyuma ukomeje kuri APR ni APR ubona ko igikombe ubona cya champion isa nkaho amahirwe atari menshi bari raporo na hamwe na Kiyovu Sport muhedinze hanyuma igikombe cy'amahoro n'umukino muzakina ku musoko wa gatatu n'umukino mutegure gute dore ko mwa makina musanze mu gakino ku kibuga kitari cyiza twabonye na pico sa utarangije umukino bimeze gute mbo icyo nakubwira cyo nuko ikipe ya APR ikipe ya Kiyovu ikipe ya Rayon Sports bose n'abakandida kuri ibikombe uko ari bibiri ntabwo navuga ngo ni Kiyovu cyangwa ni APR cyangwa zose n'abakandida b'iki gikombe kuba na APR yatsinze nayagaritsemo kuba Rayon Sports yatsinzwe ntabwo ariyo vuga ko yagiye inyuma ibyo rero ni bivuga yuko igikombe bose baracyakiriho umutoza yavuga ko umuntu yavuga ko kuba mukiri mu gikombe cy'amahoro muri mu gikombe cya championnat muracyahatanye na APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sports umuntu yavuga ko hari icyo mugiye guha priority kurusha ikindi cyangwa mugiye gukomerezaho mu rwane no gutwara ibikombe byombi Rayon Sports iri kuri championnat ikaba no ku gikombe cy'amahoro APR kuri championnat n'igikombe cy'amahoro Kiyovu ku gikombe championnat n'igikombe cy'amahoro izo zose rero ziri priority yo gutwara ibyo bikombe byombi uzakora fopa ubwo azaba nta chance afite aduha update ku mukinyi mugenzi byenveni iminsi ishize twumvise ko ashobora kuba yagarutse mu myitozo ntabwo twamubonye kuri iyi match aragaruka ryari mu kibuga mbo yagarutse mu myitozo yakoze iminsi ibiri ariko nari nanze ko akora imyitozo kubera ko docteur wa equipe nationale yarampamagaye ambwira ko yamuhaye fever yo gutangira gukora imyitozo ubu rero match zindi ashobora kugaragara ku kibuga